sa kongerere mwa mavuta ayi mana sabo Yesu byamara ikimirimo wakora se wasomye bibiliya bibiliya iravuga ngo igihe kizagera abakozi bataye kandi ari ijambo ryavuga ngo nibaruhuke imirimo kuko imirimo n'imihati kuko imirimo y'inyuma yabo iberekeje ntabwo imirimo ibanza imbere imirimo iz'inyuma shumba yigire hino
Let's go.
Oh,
Ukuboko kwe kurangomeza sininya umahemahe niho zibe riteka ukuboko kwe kurandamira sininya umahemahe niho umahema y'umwami wanje niho nibera munsi y'amababa ye niho Imana yacu twahisemo ihorana natwe mu makuru.
kubana mubyako iduterana ibihe byose horari bani gahebuka Imana yacu twahisemo ihorana natwe kuma kubana mu byago idutererana ibihe byose ihorari mana idahemuka Ambeli ngabo sijitiwe n'umunye mbaraga naja niswa Niri esanga ifiti imana Niri wafi imana yacu twahisemo Ihorana natwe umakubano mubyago Iduterana ibihe byose ihorari mana idahemuka mana ishimwe Haleluya Iyo nkize ngo bugita ngorera sijambo na ubiera Ibabazi ze zihora zunguka urukundo rwe rurangose Iyo nkize ngo bugita ngorera sijambo na ubiera Ibabazi ze zihora zunguka urukundo rwe rurangose Iyo nkize ngo bugita ngorera sijambo na ubiera Babasi sesi ora zunguka urukundo rwe rurangose Oh ibaba nirimana nidinchi urukundo rwe rurangose Babasi sesi ora zunguka urukundo rwe rurangose Oh ibaba nirimana ora zunguka urukundo rwe rurangose Babasi sesi ora zunguka urukundo rwe rurangose Oh ibaba nirimana zunguka Imbabazi ze zihora zunguka urukundo rwe rurangose Oh urukundo rwe rurangose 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 urukundo rwe rurangose urukundo rwe rurangose imbabazi ze zihora zunguka urukundo rwe rurangose mayo mwami wanjye ni woni bera munsi y'amababa ye ni woni yamishe imyambi y'umubi ntabwo inkanga Ambeli ngabo sijitiwe n'umunye mbaraga imyambi y'umubi nintera ubwoba Ambeli ngabo sijitiwe n'umunye mbaraga naja neswa za kuguma mu mahema y'umwami. Amen. Imana ibaho umugisha. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Ka dusabe mwarimu ngarukiye ahagurukane n'umwigisha. Hanyuma mwarimu ngarukiye asengere umwigisha kandi asengere imitima kugira ngo Imana ikoreremo. Mana yacu turagushimiye. Turongeye turagushimye tugushimiye kuri Imana
ahozeho uriho kandi uzahoraho iteka ryose. Turagushimye umwanya mwiza, umwanya waduhaye kugira ngo tuze imbere yawe mwami. Reka twongera tugukomera amashyi, tugukomera amashyi. Ukwiriye impundu kuko uri data twese mwiza. Tugushimiye iteraniro waduteranyijemo, ntabwo waduteranyirije ubusa, waduteranyirije kugira ngo utugire inama mu ijambo ryawe, udutunganyishe ijambo ryawe, uduhemburire mu ijambo ryawe. Urakoze, turagushimye rero. Umukozi wawe mwami agiye kuvuga ibyawe, avuga abwirijwe nawe, kandi umwuka wera namuyobore, imyuka mibi nihunge mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze rero kubitega kubikora, tubisabye mu izina ryawe ryera. Amen, amen. Kandi ukwikunda amateka yabo arapfa. Amaze gupfa
banyiri igihugu bitegereje bareba Abisirayeli bari mu nzego zose z'ubuyobozi kandi barebye babona babyara abahungu b'abanyembaraga mitima yabo iraboshye abatwira ngo igihe kizagera hari aba bantu babiri muri iki gihugu baricara inama yambere iraba dukora iki ushakisha ukuntu bano bantu mwagabanya umuvuduko wabo wo kubyara kugira ngo bataza twirukana mu gihugu cyacu turabigenza gute bavuga bati none ufata abana b'abahungu bose bavutse bapfe uko abahungu nibamara gupfa ntabwo igihugu tuzacyamurwa ntabwo imiryango iziyongera inama barayinoza bashyira babyaza barababwira bati umuntu wese uzajya ubyara umuhungu mujye muhitamunika mubyaza ajye kugera hanze ibyara mwihanganishe nyine kurumva bafite uko bajya bababwira bitandukanye ababyaza ababandamiza barabumva ibyo abayobozi bababwiye ariko bakakubyumva uko aje bakareba abaheburayo babyaraga neza kandi bakabyara abana beza banga kwica abana babona uko baranga bakiyongera bagaruka ku babyaza rwose ati se mudusobanurire impamvu kuki ibyo twabaye mutabikora kandi rero hari inama hari icyo dushobora kubabwira ntabwo abaheburayo bameze nkatwe utarabugeraho aba yabyaye none wakwica umwana wavutse mwatubwiye ko tuzajya tubica barimo kugira ngo bakiri mu matama none twebwe mu gihe tujya gushaka atatse igisa kimufasha ku babyeyi murabyumva tujya gushaka no gutunganya ubuzima bwacu mu gihe twebwe tugiye tugarwa dusanga umwana arimo ararya ntabwo twabashobora nta babyeyi barimo baraturetse ngo bakakumvira baje imana ikubwigisha haleluya aba babyaza imana yabahaye umugisha ku bw'icyo bakoze inama ya kabiri iraterana baravuga bati se turagabanya gute umuvuduko w'aba bantu baravuga bati ikintu kiri bushoboke abagabo n'abagore ngo bakoreshe umurenge ku buryo bakora imirimo y'imbaraga batazashobora kubyara cyangwa bajye bagera ku kuba bananiwe abakuze mu gihugu barabakatisha amatafari batangira babaye ibyatsi igihe kirengera barabibima bagakora bagukora bagukumba imirimo ibabanga imirimo aha ngaho rero twasomye ijambo bageza umuri bwo gukorera bibiliya yatwemerera muri ubwo butaka bwabo batakiri uwiteye uwiteka yumva gutaka imana yacu ni urukundo ngo yiyibuke isezerano haleluya yagiranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo irebye Abisirayeli n'imari n'igikorwa neza ihita yohereza umutabazi wo kuza amatabaro uyu mwanya twaje gusenga ndimo nibwirira cyane abantu babyaye wowe niyo wagira intege nke bikakunanira wibuke yuko imirimo mibi ukora izagira ingaruka kuri uza gukora ariko ntiyimanire gukora neza kugira ngo n'abana bazagire ibintu byiza imana igihe umwana wawe azaba agezaga ukome utakiri bazavuga ati mana ya sogokuru mana ya papa mana ya mama imana izibuke ko wabaye muri korari y'umutima wawe wose imana ireba umwana wawe umenye ukundi mugenza idashingiye nta imana yatabaye abisirayeli bitewe n'imirimo bakoze oya ntabwo ubwo ari ubwo buriya twayitaye oya ahubwo ubwo yarebye isezerano yagiranye na ba sekuruza imirimo yose dukora izagira ingaruka nziza ku bazakomeza haleluya nukora neza ujya ukora imirimo myiza ugamije kugira ngo utungu tutwaje gusenga igihe kazagera mu byatsi kavuga ngo ni nk'uko papa yajyaga yubura itetero ko papa yajyaga yigisha ko mama yajyaga aririmba mwana byibura n'ubwo njye nacumuye wakwibutsa imirimo ya papa cyangwa ya imana isumba iri mu ijuru haleluya imana ibwira Aburahamu yavuga ko izamugira ubwoko bukomeye kandi yapfuye afite abana babiri Isaka na Ishimayeli igihe
kimwe mu yajyaga yumva byakomeye kabwaga wasohoka bigeze yamusubura hanze bwimujyana mu nyanja yitukunze mana kwanza ngo tuzabaza azamumugisha ibintu byanjye uze mana nzabisigira ngegira mujyana mu mwanya w'urusengero w'umujyana n'ababuragarishuma cyangwa ngo ni kumujyana mu rusanga uko yagarukaga amajwi yagatamisha ikindi gihe cy'igihanda cyamugeraho ijwi ramwabuga wasohoka rarambuba rigengera amahorozo ntabwo ntazishobora imana ivuga ngo ni kurubyaro rwawe rw'umusaruro ariko se mose yapfuye afite abana bato yapfuye abonye umusenyi hari amasezerano afite atarayabona hari ayo kumusukura ndagusukuruza n'ubuvivi bwawe niyo mpamvu imirimo yose myiza tubona imana igenda ku bazadukomoka ikazo reka mpamvu kugira ngo ugire umuntu hano kwa muganga hafi aha hano ku karere ka Nyarugenge ni kuri iri vuriro rya Nyarugenge umudamu umwe yarafashwe afashe kwa atari kumwe n'umugabo ari kumwe n'abandi bagabo noneho rimwe bakamufata bana bantu ni bamujyana kwa muganga ageze kwa muganga abona ifite iyo dufite umudera kuko ni urwaye umutwe warebye yagiye kwa muganga wa mama taransiferiwe agaruka avuga ati none mureka njye imbere bandebe ikibazo cy'umuntu aragenda agiye nzamuhagarika na mba afite yana yicara mu ntebe kwa mugore abagabo baje bamufite ngo mu maboko batarabe mu byogereho saba gahumbi bamwicaza hafi aramuhuguma mu byaha rwose ntabibabaye bari kumva kuko uracyafite imbabazi zo kumbabarira kumbi ngo intambara yabaye kwigaga muri ekore dute bashikara bitewe n'amateka kanyuzemo kaba gapagani gahagije uko rero ubwo yari agarutse ni nuko abivuga yakuba umutwe ukagumye umuntu ariko ageze avuga ati ubundi wowe urimo uravuga gutyo uvuga ngo ni imana ngo ni ibiki wakoze imana ntababare mu gihe gihumeka nta cyane kimwe imana ntababare ntabwo nzi ko yambawe ni arahaguruka agendera mu ngendo yatuye ibyaha byose n'ibiteye ubwoba ikintu cyateye ubwoba yabwiye umunyakuri ariko ngo n'abagabo batwazanye si abagabo banjye ni abambaye abagabo abagore babo abantu nabo ntabwo ari abagabo banjye kuko bo bagiye mu rugo nanjye abagore benshi mbambura abagabo babo aratura hari ibyo mvuga turi mu bantu runaka mwamwerekeje bivuga n'amazina yabo atari ngombwa kugenda musubire mu ngo zanyu mwamufasha abagore bagiye ntihagire musubire mu miryango yanyu ndashaka kukubwira isezerano no gukorera imana ko imana itagereka mu mabaye mu nzu yawe igihe kiragera nyine ubwo byose birangije abwira umwe buriya tuzabwira papa runaka azafata umwana neza ntazamure n'ibyo nanjye namukoreye kandi namwe ni mu mbabare rero usubire mu musore nabo mbega natwe mwarangije arangije wa mudabane turi kuba wacu reka gusengere amurambura y'ikiganza bamusengere yagiye kuvuga mbere n'abyara ni inkuru yabayeho kuri cyane agaryamye nabo bamurebye kandi n'abandi abarapfuye yaje gusenga apfuye birirwa bahamagara muganga ati umuntu asengeye umuntu arapfuye umubyeyi ko aramubwira ati arabeye ahubwo rero baratubwira ngo bamuze uje kubaza nawe ni umurokore amubaza uko byagenda ariko usobanuye abagenda bakwibutsa ngo apfuye ntibakwiye kujyana mu bitaro bahise bajyana muri muntu bakurikiranye amateka mbese ngo nakukane nyine kawe muri ko dufite imashini ikaza niba bakubwiye imana ntikiranirwe ngo yibagirwe imirimo abera bajya bakora twari turi ku ijambo rivuga ngo n'ibirwe gukizwa byaba byaratunaniye bigerageza byibura kugira ngo bazakugoboka imana izabaha amahoro izaba ari ibirenze ibyo we wabasabira kuko hari igihe muzaba mutari kumwe na we ariko imana ikibuka imirimo myiza wakoze ikagaruka ku byaha imana rero yibutse isezerano yagiranye nande nayo ko iza gutabara abisirayeli idashinga itite kuri ibyo gusa yita ku mirimo baza kuza bageze gutegeka imana idufashe kandi imana idubwenge inatubashije gukora imirimo myiza kugira ngo n'abazadukomokaho n'ibyo bazajya gutegeka bazabyungukira twasomye irindi jambo twasanze mu rwanda
Yohana yanditse rwe kwa mbere iki cyari igihe cy'abantu Roma Roma bari bafite imbaraga bari bafite ubushobozi bari umuntu wese ashaka ku buryo bwose yaba mu Roma abicishije mu nzira nyine yumvaga ashoboka zasabaga cyangwa zagira ngo umuntu abone ubwenegihugu abantu bose bitegereje bari abona imitima yabo yarayikiye kuba abaroma kandi ntabwo witaye ku mwami wazanye ubutumwa bwiza bwe Kristo yitegereza itorero arangije umwuka wera aza muri bo aramubwira ati nubwo mubona gushakishiza imbaraga zo kuba ushaka kwitwa abaroma arabwira ngo bakundwa turabaye neza haleluya ubundi bwenge n'igihugu burenze ubwo bwose arababwira ngo turabana n'iki batangira kujujura basaba tuzi kuma kumwe nta muntu bavuga byabidasubye bavuga gusa baroma b'icyo gihe yagerageje babwiranya n'abagira iki kugira ngo munyumve neza ni nk'uko ushobora kwakorera inshuro mu Munyafurika n'Amerika uwo twaganiriye bende mu mwaka w'abagira niyo yaje yarabanye baje kuba ubwenge n'igihugu akaza inama rwafaga agaca kuri ambasade akabwira ati ngiye gusura imiryango cyangwa iwacu bamubaza neza agiye kuba na nimero yayo y'umuhanda igihe kiragira bakajya bohereza uza kureba ko umwenegihugu wabo ameze neza si mubizi ko namwe muri mwebwe harimo barimo kwakurega kugira ngo muzajya kwiyigirayo cyangwa kubiga ariko reka babwire hari ubundi bwenegihugu dufite budaha agaciro nakora ibishoboka byose ariko reka mbibutse yuko turi abana b'iki muri iyi minsi umwuka nkaho udata ni utwara ibihugu byakomera abandi bagakomera abantu bose bagakomera ariko ntabwo ukomeye nk'imana yawe iyi si yose uko byagenda kose amakuru yose azamuka kamera yesu ni umwana igihe rero bari barakugira ngo abakure mu bintu bikomera ngo turi abana b'iki watabyumva neza rero ko ari arabwira ngo tuzansa aba bityo tuzi neza yesu yerekanwa avuga n'ijambo tujye gusengera aravuga ngo ufite ibyo byiringiro muri yiboneza kuko si ukungana n'umwana gusa ahubwo ni uko ufite n'ibyiringiro muri wowe ukiboneza kuko wagize aboneye tujye gusengera turi mu isi cyangwa turi mu buzima tubayemo turagendamo abantu batangiye kwibagirwa abo barimo ariko uwo mwana w'iki abantu benshi barashatse ibyaro kandi ibyaro usanga intambara umuntu uzi umwe bisa hirya no hino abantu benshi bakibagirwa ko turi abana b'iki b'Imana iyo usomye urwandiko rw'Abagalatiya Pawulo yabandikiye ibice bitanu niho wongera gusanga za mbuto z'umwuka wera Bibiliya igenda itubwira dukwiriye kwera muri iki gihe turi mu buzima dushaka kwigenga siko bimeze nimbe pasiteri ariko wigenga libre nimbe umuririmbyi ariko umuntu wigenga nimbe umuntu runaka ariko wigenga nimbe ariko mbe nigenga ariko uhereye kera ntabwo ariko byari bimeze ahubwo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'iki b'Imana Imana ikugarukeho ikwibutse uwo uriwe uri mu isi uri umushyitsi n'umwimu kira uzi imyaka umaze ariko ntabwo uzi imyaka ugize gute ushigaje niyo mpamvu dukwiriye gusaba Imana kugira ngo itwigishe kuba mu buzima bufite intego tumenye ngo turi bande tuyoborwa nande ese ubuzima y'ubuzima kuko twafite ubundi buzima bakundwa turi abana ariko uko tuzasa ni kuragira gute usomye gitabo ngirango ni cya Nehemiya niho usanga hari igihe bagiye gutaha urusengero na ba Ezira mu rusengero habonekamo ibintu bibiri habonetsemo ibyishimo ku bantu bari bakiri batoya barabyine ngo turashime Imana kuko rwari rwarasenyutse kuko Imana iduhaye urusengero abandi bagabo abasaza bari baraho n'abantu bakuze navuga wenda ngo n'abakecuru bambore kuvuga cyangwa amajigija bararira
kuki barize abasore bishimiye yuko bageze mu rusengero kandi Imana nyine yabahaye urusengero abasaza n'abakecuru n'imajigija gutyo n'abagabo b'ibikwerere bararira kuki barize barababwiye ngo ibi byishimo mufite n'urusengero mufite sirwo ntabwo wari urusengero rwa Salomo si uku rwari rumeze ntabwo bajyaga bateraga akora se banga akawakabonye Imana utazi akantu arimo kuvuga ko ariko kubera iki yavuze kuki barize bararize ntabwo iyo nyubako yagaragaraga nka ya yindi Salomo yatashye reka mbagira inama uko mubona agakiza kameze ntabwo ariko kari kameze ntago byabagaho yuko umuririmbyi na mugenzi we bagirana ikibazo ngo batandukanye badasabanye imbabazi niyo bajyaga mu rugo bakaryama mu gitondo ninjoro umwuka wera yararanaga nabo bakabyuka mbere yo kujya gushaka ubuzima bagahigana bagasaba niki imbabazi bakumva babohotse hehe umutima nta wagambanira gundi ntago byabaga kwirwa turwana n'abantu ngo imyenda ngo icyoya warabyukaga mu gitondo wajya kwambara umwenda mwuka reka kuba ngo umwenda ugiye kwambara si vanamo wava mu rugo washokoje watwitse wambaga n'imvugo y'ikigi mwuka akabwira ati tega igitambaro abantu bayoborwaga n'iki n'umwuka iyo mwambaraga gutera ikorasi mukabyina mwishimye mwanezerewe mwaricaraga mu gatuza mukumva impumeko y'iki y'Imana kandi nura wagatara batijwe mu mwuka wera byibura yarariraga ukagaragara ko umwuka wera byibura nubwo atamuriho ariko amunyuzeho ariko ubu ngubu iyo murangije mujya kwihungiza kuko ni icyunzwe kabaye ibyo murimo murabyina ni ububyutse cyangwa ni ubushyuhe ntabwo ariko agakiza kamera abarokore bamaze kuririmba kubyina guhimbaza Imana bumva umunezero w'abana b'Imana bakumva Imana igendagenda hehe mu rusengero kandi ukumva ufite ibyishimo ukagira umutima wo kubabarira no gufasha ukajya gushaka umuntu ukamusaba iki imbabazi ariko aho byagiye bizira ibindi ntibizankurikirane muzasenge namwe Imana izabafasha turi mu kinyejana abana babanigira mu matako bakabajwigiriza mpaka babishe ese nitwasengara badiye ku mwanya y'ikiri inzugi ko ryo kingenza ku iteraniro rindi riri hafi Imana izadufasha wende umunsi mwongeye kubona nda tuganire atari ya minota nyine dukoresha ishoboka abana barimo barapfa noneho nk'itorero dukwiye gukora iki ijambo ryatubwiye ngo bahuje umutima n'inama barangije barataka gutaka kwabo kugera imbere y'Imana Imana yitegereje gutaka kwabo ngimenye ukuntu bameze ibakura mu buretwa ibajyana mu gihugu cy'amasezerano aho bajya bavuga ngo aha mbega urera barabyina bisanzuye bumva bari mu mahoro tujye gusaba Imana imbaraga itubashije kugira ngo tumenye iby'ubu buzima ese ndimo ndicara nkanatekereza nanjye ubwanjye umva imyaka maze turaziranye mwebwe ntabwo ari myinshi cyane ariko niyo nanitegereje nkareba bumfashe ntabwo ubu turimo turabatiza abantu dufite intego y'uko bakizwa turimo turahindura idini ijambo mvuze muranyumvishe mwari uyu ni mwarimu wanjye washoboraga mu batwigisha twarabanye igihe kinini washoboraga kubatiza abizera bashya hatabonetsemo abatijwe umwuka wera ntibyabagaho nibashaka we batanu mu icumi cyangwa babiri ariko babaga barimo babatijwe mu mwuka wera Pastor ujye ubatiza abantu turimo kubatiza muri ino minsi bari mu bushyo bazi kubyina umudiho barikaraga ivumbi rigatumuka ariko ntuze kubabaza mwuka wera ari kare turi mu kinyejana kirimo kuniga impinja ntago byabagaho beneda ntago habatizwaga abantu batabatijwe mu mwuka wera none se ndibaza mwarimu pasiteri bashumba twicaranye hano aba bantu murimo murabatiza badafite umwuka wera muzabashobora baraje batugerageze ni iki kizabayobora cyokora genda umuvolontaire Imana ishimwe abafite inshingano yo bitegura imigeri kuko uzambwira ati yemwe ko ibyo wambaye ni ibiki atari ko agakiza akaba mu mutima kuko nta kimuyobora agize gute afite abana barabaniga
Farao ameze nabi. Reka twisengere Imana. Tubwire Imana ngo Mana twibutse ibintu bya kera. Ndabwo kumwicaye muri iriteraniro. Cyakora ndagumye kureba amaso yanjye mbona hamwe baragiye abantu bajyaga baza waba runaka na runaka mutabanye amahoro ukabona umuntu ateye intambwe araza akakubwira ati ariko wowe mu rugo ntabwo bimeze neza akubwira wenyine gukuye muri korari akabikubwira ibintu byose warangiza akavuga ati witware gutya na gutya hari abantu mukibona bazanira ubutumwa tureke ubwa rusange abantu bose n'abahanuzi babonye ubwoba ariko mwasabye ubwenge nk'ubwa Mikaya izo ni imbaraga ariko byibura mube nka Natani yaragiye abwira umwami ati mu gihugu kimwe dukeneye ubwenge Imana itanga kugira ngo tubashe kuba muri iki kinyesha naho ubwo bwoba bwanyu Imana izabamfashirize nutabwira umunyabyaha gupfa ko akazapfa agapfira mu byaha bye Imana izakubaza ubugingo ko mutansubiza nabyo muzi Imana izakubaza ubugingo iyo system ihindutse Imana ntihinduka igira uburyo ikoramo ariko impano z'Imana zigakora mu buryo Imana ishaka ko zikoramo bitari mu kajagari ndifuza yuko twifatira umwanya wo kwisabira Imana imbaraga ikatubashije sinkubwiye ngo hanura hano ariko ndakubwiye ngo nimba na Mikaya yasanze umwami kandi amuteguza Dawidi ari hano ndimo ndabanga abantu barananiwe muri ino minsi bifu mbega ariko inkoni baraziciye zaranatutiwe zirahari muzakubitanwa na babandi bamwe murabo banyamahirwe babonaga murakoze abo mwita abanyamahirwe ngo babacaga iki nawe se baga urumva waritanga kora mwaritangara hari abamakandi atreka reka byo ntabwo biri mureka njye muri iyi space plan hari mwatanga bagakataho iyo ndirimbo tuyikure muzaririmbwaga turagumye kwiririmbira iki ndashaka kukubwira ngo dukeneye umwuka wera uruto twari dufite mu gihe cyatambutse Yesu arebye abigishwa be arababwira ngo nimujye mu murwa mutegereze imbaraga aravuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira muzaba abagabo turabura kuba abagabo bo guhamya Imana itwongere imbaraga mwa banyabwoba mwe turebe ko tuzasoza n'urugendo rwacu amahoro abandi baravuga ngo ati turaguca umutwe ati se ko mbona mwatinze bapfasha mu bebe bate Stefano ntahandi yarebye ngweramye areba mu ijuru ngabona ijuru irakingutse ahubwo ati mpamvu iratse kuntera amabuye mbabwira ikintu kibaye dore ijuru irakingutse dore Yesu ahagaze iburyo bw'Imana ngo baziba amatwi ngo bamutera amabuye arangije ngo arapfuka amaramba zangwa aba bantu nubo bareho iki cyaha kuko ibyo bakora ntabyo bageze gute dukeneye izimbaraga dukeneye ubu butware ngo tugende hejuru y'inyanja reka mbabwe nitwa muri izi imbaraga ntabwo dukangwa n'inyanja turi imbere oya abisiraheli inyanja yari itambitse Mose arambitse inkoni aba kaburimbo baratambuka dukeneye imbaraga zigende hejuru y'inyanja dusaba Imana imbaraga yemwe mwampinja mwe mwihangane musaba Imana ibongere imbaraga dusabe Imana itubashishe dushobora ufite ubwoba reba ibibazo mufitanye n'abantu nimuze gusaba n'imbabazi murabiririmbana murabisengana murabibwira mwakweza imbuto zikwiriye abantu bihanye ko muri abana b'Imana nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima twebwe ino ntabwo ari iwacu nzi imyaka maze maje gusaza imyaka maje kumara mbimenyera ku bakobwa banjye ni inkumi ya turi kumwe n'ibemera kandi n'abakobwa banjye banza nenda no gushyingira ariko none nibwo menya ngo yebabawe mpita mvuga ngo igihe cyanjye cyo gupfa kirimo kiregereza none se ndakubeshya uyu mwaka bwakeye kuri none muzashima Imana yuko yabongereye igihe cyo kugera gute hoya imyaka mwari mugomba kuzaba izaba yagabanyutse ijambo mbabwiye muraryumvishe none kuki tudakora imirimo myiza kuko tutazi umunsi cyangwa igihe mwaguruke dusaba Imana itwongere imbaraga mu bugingo tugiye gusaba Imana yongere imbaraga mu bugingo
waburi muri iteraniro abana baragoya barabasubira inyuma abantu ibintu barimo ni n'ibintu bigoye kandi binaruhije ariko bwira imana ngo mana nyongera imbaraga kandi ubugingo bwanjye ubukize uhembura umutima wanjye nshaka pase dufite ikibazo mushumba dufite ibibazo dufite abantu barimo baragenda bigana ingeso mbi Imana yakugize itabaza mukaza aho ukorera kugira ngo naba mukorana bamenye Yesu ko ari umwami ngaho reba mukaza ukorera uri itabaza reba muri karitsutwemo uri itabaza reba mu buzima bwawe ni muragenda muri itabaza abantu barahanganya abana terana ingumi no mu rusengero bari bimeze nabi umugira inama kuba wati byumbwira nibiki ariko nagira ngo ubwire ko bakundwa turi abana biki ariko ufite ibyo byiringiro bimwemerera ko ari umwana w'Imana yiboneza nk'uko uwo ngo wagize gute abone hombeka amaso yawe dusengane Imana waraguye uva mu byizerwa usubira inyuma wagushijwe n'amagambo abantu bakubwiye intambara zakubayeho nyinshi zirakugusha wageragejwe mu buryo butandukanye birangira uvuye mu gakiza k'Imana dufite icyifuzo cyo kukubwira ngo ngwino garuka ngwino mu rugo rw'Imana inyuma ni habi ngwino mu nzu y'Imana shobora kubutembera mu madini mu macacu ubuzima ubayemwo bukabumeze nko kuzerera udafite icyerekezo ariko ngera ubwire Yesu uti mwami wanjye ndagukeneye kongera kugaruka mu mutima kuko ni wowe soko imara inyota ijambo Yesu avuze ajya narisohoza saba Yesu yongera kongerera imbaraga mu bugingo bwawe kandi saba Imana avuga ngo mana aha naraguye naha naraguye naha naraguye biranagoye mushumba w'itorero rya Nyarufunzo kubwira ngo abantu naba nubundi bintu ne baba we saba Yesu kugira ngo akongerere imbaraga mu bugingo akurekeshe atuma umutima wawe uzinuka ibyo bizira winjiyemo mbese namwe byarabaye mwaraciriye namwe birakunda dutandukanye n'abandi ibyo mukenyereyeho si byo Imana ikunda Imana ishaka yuko muba ibyaremwe bishya kandi data yiteguye gukora ibirenze ibyo utekereza n'ibyo wibwira nk'uko imbaraga ze nyinshi ziri indi barakubeshye bakugiye mu matwi wifatanyije n'abatizera itara ryarazimye nta mavuta arimo saba Yesu akongereremo amavuta ayi mana saba Yesu byamara iki imirimo wakora ese wasomye bibiliya bibiliya iravuga ngo igihe kizagera abakozi bataye kandi hari ijambo riravuga ngo nibaruhuke imirimo kuko imirimo n'imihati kuko imirimo igiye inyuma yabo iberekeje ntabwo imirimo ibanza imbere imirimo izi inyuma shumba yigire hino yongera tubwirira Imana ngo mu burakari bwawe harimo n'imbabazi nyinshi kandi niwitegereza mu mitima y'abagore n'abagabo kareba mu mitima y'abasore n'abakobwa wibuke imisumari Yesu yatewe mu biganza no mu birenge maraso yaviriye kugira ngo imbabazi ze zibe kuri twebwe tubabarirwe ibyaha n'ibicumuro hindukira sanga Yesu kugira ngo akongerere imbaraga mu bugingo kadusenge Imana Mana ishobora byose Imana nziza Imana yo kwizerwa kandi Imana yo kwiringirwa turagushimiye cyane turaguhimbaje waraturinze muri iminsi ishize yose uba mu ruhande rwacu warwanije ibyari byaduhagurukiye byaturwanyaga abari barwaye warabakijije abakoze ingendo abashohoje amahoro mana waritamuruye
uko byagenze kose kuba tugeze uyu mwanya turi bazima nuko hari imirimo wakoze nuko wabaye mu ruhande rwacu kandi nuko watanze ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu nkuko wadusezeranije none uyu munsi mwiza watwemereye tugeza hera hawe haleluya haleluya mbese niki twavuga turi imbere yawe mbese niki twakora turi imbere yawe mbese twakwifata gute turahahera hawe twakwitwara gute turi mu nzu yawe jambo ryari yatubwira ngo iki dushakaho n'ugukiranuka n'ukwera mu ngeso zacu za buri munsi uyu mwanya tumaze kumva ijambo ryawe dusanze tutarejejwe mu ngeso zacu abahungu n'abakobwa bawe bahaguruka imbere yawe kubera yuko batakiranutse mu myitwarire yabo ntabwo bejejwe mitima yayo baciriye urubanza ko batagutunganiye nanjye nzamuye amaboko haleluya haleluya nzamuye amaboko imbere yawe nsabira ubu bwoko bwawe mu izina rya Yesu Kristo mbingingira kugira ngo imbabazi zawe zibabeho mana urukundo rwawe rubagaragare ku bw'amaraso Yesu Kristo ameneye ku musaraba Golgota ayo maraso nabeze ayo maraso nabatunganye buri wese yongere kwibuka uwari we oh haleluya yongere kwibuka inshingano ze yongere kwibuka uko agomba kwitwara uko agomba kuvuga uko agomba gukora imyitwarire n'ubuhamya bwe buri wese yongere kwibuka yuko agomba guhagarara ashikame adatsinzwe n'uburiganya bwa Satani mana kandi kigeretse kuri ibyo buri wese yongeye kwibuka yuko akeneye imbaraga z'umwuka wera haleluya haleluya buri wese yibuke ko akeneye imbaraga z'umwuka wera hari abatazi izo mbaraga n'uko zikora hari abo umwuka wera yigeze azaho none yarigendeye kandi bakomeza kwibwira yuko umwuka wera kibarimo kandi yaragiye ariko uyu mwanya duhaguruka imbere yawe tuzamuye amaboko yacu tuzamuye amaboko yacu tuyazamura imbere yawe mana reka umwuka wera yongera agaruke reka bya bihe byongere bize mu izina rya Yesu Kristo haleluya haleluya mwuka wera garuka mwuka wera garuka mwuka wera garuka garuka mu itorero mwuka wera garuka duhagaze mu cyuho duhagaze mu cyuho tuzamuye amaboko yacu mwuka wera garuka garuka mu itorero garuka mu mitima yacu ongera ukora umurimo haleluya haleluya reka abantu bongere buzura imbaraga z'umwuka wera reka haze ubuhanuzi bw'ukuri reka hamanuke inyigisho z'ukuri reka hamanuke amayerekwa y'ukuri reka hamanuke ijambo ry'ukuri mu izina rya Yesu Kristo reka abantu bongere bahishurirwe by'ukuri bitari iby'amarangamutima reka amarangamutima hagarare hagaragare gukora k'umwuka wera mu izina rya Yesu Kristo mwuka wera ngwino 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 aho wageraga ibitangaza byarakorekaga abarwayi barakiraga abadayimoni barahungaga abantu bambaraga imbaraga bagashira amanga bagahamya Imana no mu bihe bikomeye bagahamya Imana no mu bihe by'amakuba bakavuga kugira neza kw'Imana no mu karengane kubw'imbaraga z'umwuka wera kubw'imbaraga z'umwuka wera yo yo mwuka wera ngwino mwuka wera ngwino mwuka leta la sandara tayine vaya mwuka wera ngwino mwuka wera ngwino
urakoze ndagushimiye, urakoze ndaguhimbaje, gushimiye uyu mwanya mwiza uduhaye, gushimiye iteraniro ryiza ry'umugisha uduhaye. Nyemere utanga umugisha muri iri teraniro, abantu bezwe bongere bagira ibihe byiza, abantu bongere bibuka bari bo, bibuka Imana mu izina rya Yesu Kristo. Ineza yongere garagare mu bera, yongere garagare no mu itorero no mu bakozi bawe, mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen.